Nashakaga yuko nashakaga kuguramo agasambu ateranya nayo nari mfite. Ngiye kutugutiza, uzashaka ukuntu umubwire mutungarure hakiri kare. Ubwo uradushaka nko, ariko ndamubwira nta cyumweru kirenza, nta cyumweru kirenze ibyago koko inzira ntibwira umugenzi. Niyo mba ndi bubimenye ko ari buyikubitisha, simba kuguza cyakora apfa kutundebera nyine, nta kundi, nta kundi. Ubwo nanjye gira Nze utuntu. Kutureba nimwihangane, ubwo nyine mwahuye n'ibibazo. Ntabwo ese twabigenza gute nyine ko atari twe twabyihamagariye? Tume murakoze ahubwo. Ngaho mugomye mwihangane. Mwirirwe kandi ubwo sinirirwe nanabasezera. Eee. Ubwo ni uko kangende ntumuherere. Uriya mutekeye imitwe arayampaye, n'undi nawe ngiye kugira mutekere imitwe, kuko muri iyi minsi nta kuntu umuntu yabona udufaranga adatetse imitwe, kuko papa nawe anshyiraho amaso, nabona nambaye utwenda twiza azahita yibaza aho nadukuye. Iyo niyo migambi. Ahubwo nawe kangiye kwa wanga bini numve nawe ibyo ambwira, ariko arayama nawe arayama, kuko bose ni inshuti za papa, bo kuyama ntabwo bari bwirwe batindiganya. Ahubwo ubwo niyo gahunda ngewe, ubwo nagiye kuko nayama ndahita nguramo agapantaro. Nibyo, ubwo kangende. Barajya bakansanga mu kanya, baraza muraza kwishyura. Abakire ni ibigoryi, umva baranapfuye. Reba nk'utu dushu bababa, reba ariko aya nayabariye. Ahubwo dore mu bosi ngewe ntabwo azacika, ndagaswe ngano bagare vuba vuba. Wanga bi. Bimeze bite se? Muraho. Wowe urabagara utazi ibyatubayeho. Ubwo vuba mbanze nywa agatebe, mbanze nkwereka aho wicara. Umva izo twari turi inshuti. Ntubizi se? Umva. Wari inshuti na Ngatebuka tube twicaye hano. Ahangaha katwicara, ahangaha ndabona ariho heza. Ngaha ubwo se uzi ikintu? Mbese ayo makuru ameze gute? Ni incamugongo gusa. Ubwo se uzi icyo nagushakira? Reka papa yari ari kwasamiye kuzinjira. Reka. Uragira ngo ndireze, uragira ngo ndire mu Cyongereza none? None kuko untumaho akuntu myambwira ngo agiye gupfa, none yabuze n'ibyo arya kuko ari mu bitaro bya Cyamaye iyo ubimbwira uza mu makampani. Ubwo muguriza 10,000 nyine, azabivuga mu cyumweru kizaza nyine. Ubwo nituva kwa muganga, wowe ushatse wanayanamuhera. Ntabwo se nanayamwima, nubwo byaba ari 800,000 nayimuha. Uzi ukuntu yamvanyeho? Nari mvuye yanyweye mu muhanda. Umva, ndemera ngende ndebe no muri bokisa, ariko nemere nanayakureho. Ahubwo.